Ezekiyeli ibice 16 umurongo wa 6 haranditswe ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Ni ukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Iri ni ijambo ry'Imana ridukomeza, nawe rikwiye kugukomeza. Hari ibyo ubona urimo bimeze nk'ivata wiyiziho wowe ubwawe wenyine n'umutimanama wawe. Ibyo wiyiziho byagaragariye n'abantu, byahindanyije isura yawe, byakugize igicibwa, byagushyizeho ikizinga gituma udashobora gukundwa cyangwa ngo ubengukwe. Mu yandi magambo, uruga rwarakubereye. Ivata ryawe wiyiziho n'abantu bararibonye. Niza mvugo z'ubu watangiye kunuka cyangwa se uri gutuma urusazi bitewe n'ivata ryawe urimo. Ivata ryawe urimo wigaragura wenyine niyo ryatumye inshuti zihunga. Abantu baragenda, ab'imiryango baragenda, ni rya vata uri kwigaraguramo. Ivata ryawe urimo ni ryo ryatumye banki iri kukwirukansa, ukaba ushaka ubwishyu ukabubura, ugakora bizinesi ntibikuyunde, aho higiye hose biranga, mu kazi ntibigenda, mu muryango ntibigenda, uri kwigaragura mu ivata. Aho wigaragura wenyine abantu bose bakakubona uri ku gasozi ntugire ukurengera, iryo ni ryo vata ryawe. Ariko komeza wigaragure n'umutima wawe ukomeze wigaragure. Ntawe ugufitiye impuhwe, ariko komeza wigaragure. Uracyari mu gihe cyo kwigaragura mu ivata. Ariko Yesu Kristo, Imana Data twese ishobora byose, yakunyuzeho uri kwigaragura mw'ibyo bibazo urimo. Imana yakunyuzeho, yarabibonye. Uri kwigaragura ariko yarabibonye, kandi yaravuze ngo nubwo mw'ibyo bibazo wigaraguramo, ni ukuri baho. Haleluya! Nubwo uri mu bibazo bya banki, baho. Nubwo uri mu bibazo by'imiryango, baho. Nubwo uri mu bibazo by'inzara, baho. Nubwo uri mu bushomeri, baho. Nubwo uri mu buzima bugoye, baho. Nubwo uri ku nkoni ariko ngera ubeho. Yaravuze ngo ni ukuri nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Full stop. Ni impamvu cyo ucika intege, ni impamvu cyo umutima ukurya. Iri ni isezerano ry'Imana. Ugomba kubaho nubwo waba uri mu ivata, ugomba kubaho nubwo waba watawe, ugomba kubaho nubwo waba wigaragura, ugomba kubaho nubwo waba uri wenyine, ugomba kubaho. Nta mwuka wo gupfa ukuriho, nta mwuka wo gukenyuka ukuriho. Ugomba kubaho uko Imana yaravuze. Ugomba kubaho wakwigaragura, ugomba kubaho abantu baguhunga, ugomba kubaho inzara yakurya, ugomba kubaho urubyaro rwakwanga, ugomba kubaho ababyeyi baguta, ugomba kubaho inshuti zakureka, ugomba kubaho wagambanirwa, ugomba kubaho wafungwa, ugomba kubaho wapfusha, ugomba kubaho warwara, ugomba kubaho uko Imana yaravuze ngo baho. Akaga gafitwe na wa wundi ukomeza kukurebera wigaragura mu ivata, akagufuruza ngo nimuze murebe nawe ari kwigaragura. Uzigaragura, wongere wigaragure, ariko Uwiteka yaravuze ngo baho, ntabwo ushobora gupfa. kandi ntashobora gukora ikosa ryo kukurekera mu
azakomeza kureke abantu bagushungere. Isaha ku isaha uzava muri rya vata ryawe. Igihe Uwiteka yagambiriye cyo kwigaragura mu ivata kizarangira. Ubeho, wongere ubeho, wongere ubeho, wongere ubeho. Wabonye wigaragura azavuga ati se uyu ni wa wundi wigaraguraga? Ntukuke umutima, ntucike intege. Emera wigaragure kuko uri mu gihe cyo kwigaragura. Emera wigaragure kuko uracyari mu ivata. Emera wigaragure, nicyo gihe. Nicyo gihe. Nturwane n'igihe cyawe. Igihe cyawe nikigera iryo vata uzarikurwamo kandi uzongera wishime. Imana iduhane umugisha. Ijambo ry'Imana rigukomeze mu izina rya Yesu Kristo. Umuririmbyi yararirimbye ngo azakureka ngo wandagare, azakuramisha ineza ye utarondoreka, azajya akuramiza ineza ye utarondoreka. Ntabwo Uwiteka yakureka ngo wandagare, ntabwo Uwiteka yaguteza abantu. Agira ubuntu kandi agira ibanga kandi agira neza. Uwiteka yarivugiye ngo erega sinakubabaza iteka, kandi nubwo nakubabaza igihe kizagera ugirire ibambe. Igihe kizagera nongere nkunezeze. Igihe kizagera ugirire imbabazi. Igihe kizagera nongere nkugaruke. Mwene data, ubwoba ni ubw'iki? Ubwoba ni ubw'iki? Ntukangwe n'ibikomeye biriho kandi biriho. Ntukangwe n'ibyo uhura nabyo bikomeye. Ntukangwe n'ibyo ubona birahari. Umva, ibikomeye birarushaho kuza. Ibituma umutima wanyeganyega birahari, birarushaho kwiyongera. Urabona ukibutse kimwe cyangwa kiramutse na kimwe hakaza bibiri, kandi biza bikaza bifite imbaraga kurusha bya bindi birangiye. Ariko mu bikomeye Imana iba ihari, mu byoroheje Imana iba ihari, mu bikurenze Imana iba ihari. Umva, narabibonye. Ishobora kwemera ko urara hanze kandi iri kugutegurira inzu uzabamo nziza uzararamo. Narabibonye ko ishobora kukuvana mu kazi iri kugutegura akandi kazi keza, ikabona ko wakoraga ntabwo gahuye n'uko ishaka, ntabwo gahuye n'ako ikeneye gukora. Ukaba wanyura mu nzira zo kwirukanwa, ukaba wanyura mu bikomeye bishobora gutuma ukavamo, ariko igutegurira akandi kazi keza. Umva, narabibonye. Ibihe biranyurana ukibaza bigenze bite. Ni ukuri, ntukuke umutima kandi ukomere. Mfite ubuhamya, narabyiboneye n'amaso yanjye. Imana yacu ntikangwa n'ibikomeye. Imana yacu ntikangwa n'ibicitse. Imana yacu ntikangwa n'ibinuka. Imana yacu ntikangwa na bya bindi bikanga amaso y'abantu. Ntabwo ari uko Imana yacu iteye. Bya bindi tubona nta gihe, bya bindi tubona byararangiye, bya bindi tubona ko bidashoboka, bya bindi tubona twahebye, bya bindi tubona ko byarenze, bya bindi twahebye n'iby'Imana igarura. Bya bindi tubona bidashoboka, ibyo ni iby'Imana ishobora. Ibyo ni iby'Imana ishobora. Kandi
kandi ikibona ugisamba, ugifite imbaraga, ugifite agatima ko kurwana, irakureka ugakomeza ukigaragura. iyo ibona abantu bagifite icyo kukuvugaho, irakureka ugakomeza ukigaragura, uruvugo rukaba rukakubera. iyo Imana iri kubona hari igisuti kitaraguhinguranya umutima, kitaragukomeretsa, irakureka. iyo Imana ibona hari inzira nimba ubona ishobora kugukiza, irakureka, ya nzira ikabanza igasibama. za ntege zose zakurwaniraga irabanza ikazireka, ikakureka, zikaguhindukira ubusa. ariko iyo zishize, Yesu ajya agaruka. iyo zishize, Imana irongera ikaguha undi mwanya, ubundi buryo, ayandi mahirwe. iragaruka igatunganya bya bindi byose byari bikwitambitse mu nzira. iragaruka igakora ibitangaza birenze ibyo wari utekereza cyangwa wifuzaga. iragaruka igasohoza umugambi wayo mwiza kuri wowe. ndagira ngo nkubwire ngo ntukangwe n'ibikomeye ubona, ntukangwe n'ibirumbaraye ubona, ntukangwe n'ibyo ubona bitagishobotse. ndabizi neza nta muntu wiringiye Imana wigeze akorwa n'isoni. abantu babona ko zamukoze, nawe ubwawe wabona ko zagukoze, ariko Uwiteka ntashobora kureka kurema itandukanye. ikitunanira n'ikitunaniza ni ukuba muri icyo gihe kigoye, ni ukuba mu ivata. ariko iyo wiyakiriye bati iki ni igihe cyanjye cyo kuba mu ivata, nasanze Imana igaruka, maze ukomere umutima. umuririmbyi yararirimbye ngo maze wihangane kandi nturorere kwiringira Uwiteka kugeza ku munsi uhoraho azakwerekera umucyo wo mu maso ye. abantu ntibaguce intege, amarira yawe ntashire, umubabaro uwumire, wige kubaho ucecetse, ubeho byawe. Uwiteka azagaruka, kandi amarira yose warize niwe ushobora kuyaguza. azi intimba yawe, azi agahinda kawe. ntutinye, ukomere. ndongera ndakubwiye nti ukomere, kuko Imana yaravuze ngo baho, kandi ngo nukuri ndongera ndakubwiye ngo baho ubeho. Imana iguhe umugisha.